baridufashe turagarutse turi mu mwanya w'ikiganiro kidushishikariza kurushaho kwibuka twiyubaka nk'uko insanganyamatsiko ibivuga tureba byinshi bitandukanye cyane cyane ku mateka yaranze u Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 ariko kandi aya mateka tukayahuza n'ubushakashatsi bwagiye bukorwa hirya no hino ariko by'umwihariko mu karere ka Nyarugenge aho mwabonye ko turi kumwe n'umunyamateka ndetse akaba n'umushakashatsi n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda Dr. Philbert ndetse tukaba turi kumwe na Pasteri Aphrodis akaba nawe ari umuyobozi wungirije ushinzwe cyabasogara na madini n'amaturo mu karere ka Nyarugenge ariko bari mvugo nshya imiryango ishingiye ku myemerere imiryango ishingiye ku myemerere mu karere ka Nyarugenge nibo turi kumwe rero narimbe babwiye ko mukanye tuje kureba noneho aho tugeze mu kwiyubaka twibuke twibaka nk'insanganyamatsiko ko bivuga tugeze twiyubaka nzira y'ubumwe n'ubwiyunge uruhare rw'amadini uruhare rw'amatorero uruhare rwa buri wese ariko mbere uko tuhajya mbere y'uko n'umuntu dutangira inzira yo kwiyubaka yo guhuza ubumwe kongera gushimangira gushikariza umuntu kurushaho kugira ubumwe tukareba ikiduhuza kugira ngo tureke kidutanya kuko tuzi icyo byadukoreye byanatugejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 Dr. Nagira ngo mbere uko twinjira aho ngaho tubanze tugaruke gatoya kugira ngo n'udukurikiye amenye ngo muhinje ariko nka Nyarugenge nubwo ari mu gihugu hose mwakoze ubushakashatsi cyangwa se n'umunyamateka hari umwihariko mwakoze no kukare ka Nyarugenge twabigarutseho ariko kubwicanye mu bice bitandukanyeho uko byari byifashe mukurikije ubushakashatsi mwakoze murakoze kugira ngo tugarukiye kuri icyo kibazo kuko ni ingenzi mu by'ukuri nta n'ubwo dushobora kwibuka ntabwo dushobora kwiyubaka ntabwo dushobora kubaka ubwiyunge tutabanje kugira ngo twicare kuri aya mateka kuko tuyumve tunamenye no mu mpande zose z'igihugu z'akarere z'umurenge runaka Jenoside yahakorewe twavuze mu by'ukuri ko ahangaha muri aka karere niho inzego z'ubuyobozi zari ziherereye icyo twakivuzeho ku buryo buhagije kandi ni ngombwa kugira ngo cyumvikane ariko nanone tumenye ngo ese ubundi busanzwe iyo tuvuze akarere ka Nyarugenge tuvuga komine ya Nyarugenge iyo bitaga komine y'umujyi wa Nyarugenge tugashyiramo n'igice cya Butamwa tugashyiramo nanone n'igice ubu ngubu kiri muri Shyorongi aho ngaho hose niho twakozeho ubushakashatsi mu by'ukuri aka karere ubundi busanzwe turakora ubushakashatsi kuri aka karere ariko aka karere nta kintu karegwa ahubwo tugomba kureba iyo sura yo mu gihe cya Jenoside na ni komine ya Nyarugenge komine ya Butamwa na segiteri ubu ngubu ya Kanyinya icyo gihe yariri muri komine ya Shyorongi mu bice bitandukanye mu by'ukuri nta mushobora kuvuga ngo nihiciwe Abatutsi ariko nkuko nabivuze ko umuntu arabanza akareba umuzi akareba igikuru akagenda akomeza hirya no hino uretse ko kubirabana na Jenoside nta gitoya nta gikuru kuko byose ni umubiri wabaga ubabara kandi n'uwucwaga nk'umuntu ku giti cye yabaga yishwe mu izina ry'abandi bavuga ko bafitanye isano abayoboye rero Jenoside muri aho akarere ubu ngubu ka Nyarugenge gaherereye ubu ngubu wari burugumesitiri icyo gihe ubu ngubu aranafunze Bizimana afungiye muri gereza ya Nyarugenge ariko nanone twibuke ko umujyi wa Kigali wari uyoboye n'umuntu wari ufite ipeti rya lieutenant colonel ariwe Renzaho Tarcisse nk'umuntu yabaga yitwa ko ari umuyobozi usanzwe ariko burya amapeti yabaga araho ngaho ni nacyo cyatumye ajya no kuri uwo mwanya ugiyeho intambara muri 90 igitangira ne tuvuga habe rero Jenoside ntabwo tugomba kwibagirwa n'ibyatangiye muri 90 ejo ngire ngo mwari muri kumwe na Paula Rugero ngire ngo yababwiye ubwicanyi bwabereye kuri ka Kigali abantu baharunze guhera muri 90 bakabarunda bakabanagamo amagrenade aho hantu rero ni naho haturukaga nabo basirikare bakwirakwizaga hirya no hino icyo gihe muri 90 tuzi ko nanone hahise hafatwa ibyitso namwe murebe iriya stade uko yari iteye icyo gihe ukaza ukaharundira abantu bose baturutse mu mujyi wa Kigali baturutse mu nkengero z'umujyi wa Kigali
ndetse banaturutse no mutundi turere hariho nkuba bashobora gufatira icyangugu bashobora gufatira ku rusumo bakavuga batuye nguyu ibye birarenze ahubwo reka tumujyane kuri stade ya Nyamirambo kuri stade ya Nyamirambo aba tutsi bari bahari aho bitaga ibyitso aba hafataga abagabo bagafata abagore umugore akabari kumwe n'abana nabo bakajyana bakagenda bakajyaho ngaho mu buzima bubi barangije bamwe bagenda babajyana mu magereza abandi bapfiraho ngaho yemwe ahubwo nabageze no kuri stade ya Nyamirambo nabageze amahirwe kuko hari nabicuye mu nzira nabo rwose barahari amazina arahari ariko kubera ko icyo gihe hariho gitutu cy'intambara y'inkotanyi hariho gitutu cy'amashyaka icyo gihe tuzi ko nanone n'imiryango irengera ikiremwa muntu yaririho hirya no hino ku isi yari itangiye kugenda yinjira mu Rwanda niho abenshi bafunzwe bigera ku mezi atandatu umunani habaho ikinamico yo kuvuga ngo ikinamico yabafunze hari n'iyabayeho kugira ngo abari bagisigaye mu magereza babafungure nyuma yaho ngaho abantu bakagenda bicwa urusorongo muzi abishwe muri 93 mu bice byo mu biryogo igihe bavuga kwitwa Katumba pfuye buriya ibyabaye muri 94 mu gihe bavuga ngo umuyobozi ubonde mu byukuri wakaba umuyobozi w'igihugu ariko ugasanga abaye umuyobozi w'igice kimwe cy'abaturage aguye mu ndege hari n'ibindi byabaga byaragiye bibabanziriza ahubwo buri gihe ugasanga habuze impamvu ibyo byerekeranye no gushaka impamvu ni ibintu byagiye bibaho mu Rwanda ariko n'ibyagiye bibaho mu mateka hirya no hino ku isi kubera ko imyitegurire iraho kubera ko bakubita agatoki ku kandi kubera ko ubwo bushake bwa politike mbi buhari bakavuga batari ko imbarutso tuza ibona hehe ikigaragara ko iyo hageraga umfa uwishwe abatutsi bakajya kubiryozwa ni ibintu byagiye bibaho noneho kugira ngo nadutange n'urugero ku birebana nayo mateka y'isi muzi intambara y'isi igikomangoma arishwe intambara igahita ikwira ku isi hose ubu se bavuga ko Musinga watanze ingabo kugira ngo zijye kurwanira ku ruhande rw'Abadage yarazi Sarajevo hariho ashwe ariko kubera ko ari ikintu cyatutumbye kigatutumba ku buryo kizaturikira hose nta hantu namwe ku isi hazagira ate hazasigara ni nk'uko rero byagenze mu by'ukuri aho rero iyo mbarutso ibonekeye muri mirongo mu kwezi kwa 4/94 noneho jenoside yahise ikwira ahantu hose ahafanga abatutsi bahungiye kuri Saint Paul barahicirwa bakaza umunsi ku munsi nubwo umupadiri wari aho ngaho ntako atageraga kugira ngo ahende aho bicanye avuga ati mwaretse kuko abantu mukabarekera ubuzima bwabo iruhande rwa kuri Saint Famille ibihumbi bigera muri 70 birahahungira abenshi baricwa muri bo hafi aho ngaho aho abapadiri bera bari batuye ahitwa muri Sera mu by'ukuri muri ubushakashatsi tugerageza no gukora amakarita yagiye hicirwa abo bantu ndebera mu by'ukuri kuva kuri Saint Famille ukagera kuri Saint Paul ukava kuri Saint Paul ukagera kuri Sera ni muri metere 2 kuri Sera birazwi ko Munyakazi Laurent wari umusirikare mukuru icyo gihe gere ngo hari afite nk'ipeti rya koloneli ari mu bagiye kujya kwishakira abatutsi kugira ngo bajye kubica ntabwo ari abaturage ubwabo bafataga inzira ngo bagende babaga babanje gushishikarizwa bagaherekezwa barahawe ibikoresho bakajya no kubereka urugero muri ako gace nanone tuzi wari konseye wa Rugenge konsi wa Rugenge tuzi abandi bayobozi bari bagiye bara
banyirabagenzi bose angena nyarabagenzi nabandi bose barahunga bose nabantu bagiye bageza bagira mu hari kiri na yari inspectrice icyo gihe yarashinzwe amashuri ariko ari muri babandi twavugaga babavuga rikumvikana ufashe noneho igice kigana mu majyaruguru y'uburengerazuba niko nabyita hagana Nyamirambo kuri ka Kigali ho twakomeje kuhavuga ariko tuzi abagiye kujugunwa kuri CHK hari byobo mu byukuru busanzwe bijugunwamo imyanda abo ngabo bishwe nabo bakabatesha icyo cyubahiro cyabo nabo bakajya kujugunwa mu bisimu nkaho nabo ari imyanda mu biryo guhariye habere genocide imetero ku metero nawe urabona inzira aho zigenda zinyura hose n'uduhanda ahantu hose hari zabariyeri ugakomeza rero ukagera Nyamirambo kumemena na kivugiza mu byukuri hari atuye n'abatutsi benshi ariko mu rwego rwo kugera ngo umuntu agerageze gutarataza agahungira mu kiriziya kiri hafi aho ngaho tuzi kuri uriya muryango w'abayoze fite aho uri tuzi kuri paruwasi Karori Rwanga tuzi kuri stade tuzi hariya kwa Kadafi aho hose abayobozi bose muri iyo bari abakonse baho ngaho bose niho bagiye kwicira abatutsi wakomeza rero ugana muri butamwa abayobozi bose uko bari bari muri butamwa hari ahantu twasanze bari barakoze gereza navuga ko yari transit bagavuga bati uyu munsi turica umubare uyu n'uyu aho kazi twara kabonye turagafotora ku buryo muri icyo gitabo twanditse karimo bakavuga bati uyu munsi ntabwo twivuna twebwe turica abantu umubare uyu n'uyu noneho rero tuzakomeze kuko twabafungiyemo naho ni ikimenyetso gikomeye cyane tunavuga ko hakwera no kumenyekana kugira ngo buri gihe hamenyekane n'uhakorera atazagira ngo n'ahantu asanzwe wakomeza utyo rero ukagera kuri Nyabarongo tuzi ko kugeza ubu ngubu akarere ka Nyarugenge kagera kuri Nyabarongo impande zose bakagenda baruhamo abatutsi babona baribwa n'ingono wakomeza wagera ahari mu gice cya Shyorongi tuzi ko muri ibyo bice hafi aho ngaho hari position y'abasirikare nabo bafashije abaturage baho ngaho kugira ngo bicwe muri kare gace haraho bita Gatonde hari umusozi muremure hari naho abatutsi babicaga bakabafata bakabanumana kuri uwo musozi gusa bakamuhambira bakamuhirika akagenda akazagera mu kabande yashwanyaguritse yapfuye ibyo rero byose muri rusange ni nk'isura umuntu ashobora gutanga yerekeranye n'ubwicanyi bwabereye muri aka karere muri ibyo bice byose ubu ngubu bigize mu by'ukuri mu mbago z'akarere ka Nyarugenge kugeza ubu ngubu ni byinshi ni nabyo tuvuga ko iyo twandika turavuga tuti turagenda dushyiraho akitso ntabwo bavuga ngo ubushakashatsi nubwo tumaze umwaka cyangwa imyaka nubwo twashyizemo imbaraga tuvuge ngo dushyizeho akadomo ahubwo tuzakomeza n'abandi bazakomeza kugira ngo bakomeze koko bagende bagere n'urugo ku rundi murakoze cyane dogiteri reka noneho ngiye kwa pasteri gatoya tugaruke muri cyakiciro navugaga noneho tumaze kumva amateka arambuye ku bushakashatsi mwakoze kuri Nyarugenge nubwo nyine giye kujya gutinda hamwe byasaba nk'umunsi wose ariko incamake muduha irumvikana ndetse n'ubugome bwagiye bukoreshwa aho ngaho bikoranwa nicyo naheriwe kumvuga kare kandi twanagarutse twanashimangiye iyi jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda abenshi twabivuze ko bafite aho babarizwa bafite itorero bafite rusengero basengeramo bafite ahantu babarizwa ndetse ugasanga bemera Imana ari nacyo bibaza batese urukundo rwari rwagiye mu bantu niba ijambo ry'Imana ridutoza kugira urukundo ntabwo wakunda kumukorera nk'ibyo ariko byarabaye gusa icyizere gihari ntabwo bizongera hanyuma pasti tubwire ubu ngubu turi mu nzira yo gukomeza kwiyubaka turi mu nzira ishimishije ubumwe n'ubwiyunge ndetse hari agace ibice bitandukanye njya mbona nka za rurindanano bitazarusiga ukasanga hari igiti cy'ubumwe n'ubwiyunge
hari ugera za Kamonyi hari hafi ya za Runda ari umurenge Runda ubu ngubu ukiruka sagati hano ni ubusitani ugasanga hari cyapa kigaragaza hano ngo naho umwe n'ubwiyunge hari igiti ari ubusitani umwe n'ubwiyunge ndetse muri ibyo bice bitandukanye arahugira ugasanga bahakorera icyo wajya kujyanye n'umugoro w'ababyeyi ugasanga abagize urari muri jenoside ndetse n'abarokotse bivuga ngo abiciye n'ababuza babo bahuriye hamwe n'ababuza babo bagura n'ababiciye urwa rwego rushimangira umwe n'ubwiyunge ni rya jambo ari ry'Imana mwazi mutubwira rishobora kuba riri muri garuka mu bantu kugaragaza ko icyo ukora ugomba kumva icyo uvuga n'icyo ugomba gukora wa mutima mwiza Nyarugenge by'umwihariko bigeze he ku ruhare rwanyu nk'amatorero atandukanye ababarizwa hano atandukanye mu kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge nakoze Nyarugenge nyuma y'ibyo twarimo tugarukaho cyangwa se umushakashatsi yararimo dusobanurira hari byinshi bimaze kugerwaho nyuma ya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 abayobozi b'amadini ndetse barangajwe imbere n'abayobozi bakuru b'igihugu habayeho kwishakamo ibisubizo bigiye bitandukanye kugira ngo dushobore kubaka umuryango nyarwanda ariko ushingiye ku bumwe ikindi muri Nyarugenge kirimo cyabayeho kandi kigerageza gukora ni ubumwe n'ubwiyunge ubu ngubu ndetse nuko haje iki cyorezo cya coronavirus ariko hari gahunda yo karere ka Nyarugenge gafatanije n'imiryango ishingiye ku myemerere karimo gategura aho bagerageje gusanga abantu bafungiye muri gereza hari amageragere bagerageje kwihana no gusaba imbabazi ku byaha bakoze muri genocide yakorewe abatutsi iyo ni intambwe rero yatewe aho usanga uyu munsi wa none isanamitima riri ku rwego rwo hejuru aho usanga imiryango ishingiye ku myemerere igerageza gukangurira ndetse no kwibutsa abakoze ibyaha muri genocide yakorewe abatutsi kwihana ndetse no gusaba imbabazi iyo rero ni intambwe ndetse y'umwihariko Nyarugenge ubu yatangiye ifite abantu barenga igihumbi mu mibare bakoraga basaba imibare irenga igihumbi bari muri gereza ya Mageragere biteguye ndetse batangiye kwandika inzandiko zo gusaba imbabazi abarokotse genocide yakorewe abatutsi ugasanga ni igikorwa cyiza ariko ngira aho ngaho ngashimira abarokotse genocide yakorewe abatutsi ubushake bagerageje kugaragaza bwo gutanga imbabazi ahanga hababaye nka Yosefu abavandimwe baje kumureba ati ese bimeze gute batangira kwibaza uko bigenda Yosefu ati mwitinya iyo urebye mwitangira mu gice cya 45 gasoma umurongo wa gatatu ugeje ku murongo wa gatanu usanga Yosefu arimo agaragaza umutima w'imbabazi nubwo bamutaye mu cyobo ariko agerageza kwerekana umutima w'impuhwe ngashimira rero abarokotse genocide yakorewe abatutsi uburyo bagaragaje umutima w'imbabazi ahangaha rwose Imana ibahe umugisha ikindi ni ukuzamura imyumvire mu karere ka Nyarugenge imiryango ishingiye ku myemerere ubu rwose habayeho kuzamura imyumvire ku bayobozi b'amadini cyangwa se iyo miryango itandukanye kuzamura imyumvire mu buryo bwo guhashya no kurwanya ingengabitekerezo ya genocide kandi binyuze mu matorero aho usanga gahunda yo kwibuka ubundi imbere abantu bari bazi ko ni gahunda ya leta ni gahunda ya societe civile ariko uyu munsi wa none aho usanga amatorero yafashe ya mbere nayo ugasanga afite igihe cyo gukora gahunda zo kwibuka mu matorero kugira ngo bashobore guhumuriza no gukomeza abayoboke babo iyo ni intambwe nayo ubona ko rwose igerageza kugira icyo imarira abagana amatorero ndetse ubona ko abagara imiryango ishingiye ku myemerere bagaragaza ko hari impinduka bifuza ko yaboneka ikindi wenda ni mu bijyanye no kwiteza imbere aho usanga muri gahunda zihuriweho no gushakisha cyangwa se no gushishikariza abayoboke mu kwitabira gahunda za leta aho usanga muri iyi minsi
ubundi uziko abantu b'abanyamadini wasanga gahunda za leta basa nabo bagishyira ku Rwanda ariko uyu munsi bazamuye imyumvire gahunda ya leta ubu iyo ubona uyu munsi badutumye bagatumira n'umuyobozi nshingwa bikorwa karere bagatumira umushakashatsi ubundi imbere wasangaga genocide kirangira munavuga umunyamadini koko byagenda gute yabivuga gute abantu bapfiriye mu nsengero abantu bapfiriye mu misigiti mu kiliziya nta kintu cyo kuvuga gihari ariko leta y'umwe iravuga ati ya mwicare hamwe mushaka igisubizo tusengere ku mugozi umwe turwanya icyabaye kugira ngo kitazongera kubaho ni muri urwo rwego rero usanga mu byukuri abahagarariye imiryango ishingiye ku myemerere bazamuye imyumvire mu kwitabira gahunda za leta ndetse nkaboneraho no kuvuga ngo turashimira leta y'ubumwe iduhuye umwanya uziko habayeho muri leta y'ubumwe buhariho gahunda imiryango ishingiye ku myemerere muri buri karere muri buri murenge hariho urwego ruhagarariye imiryango ishingiye ku myemerere kugira ngo bagire ibikorwa bagire donc bagire uruhare mu biri gukorwa hato batazavuga ngo baratakaye hato batazavuga ngo ntibazi birimo bikorwa leta y'ubumwe iravuga ngo namwe nimujye mu mutazavuga ngo ntitwabimenye ahubwo ugasanga barashyiramo kugira ngo bakuko ni nk'abafasha myumvire kuko nabafasha myumvire mu byukuri baganwa n'abantu benshi baramutse bakoreye mu murongo umwe n'uwo leta iriho usanga hari impinduka nini izaboneka ubu rero nkaba nashima ko rwose intera cyangwa se urwego tugezeho mu kwiyubaka mu kwibuka twiyubaka ari nziza mu karere ka Nyarugenge murakoze cyane reka mbere yuko dusatira umusozo tubanze tujye no kwa Dr. Philbert agire icyo bunganiraho mu bushakashatsi kurikirana amateka cyane ndetse wanaduha ishusho murasanga aho uruhare rw'amadini amatorero aho bigeze mu kurushaho kubaka umuryango nyarwanda murasanga hashimishije nihe musanga hakiri icyuho niba kigihari mbere yuko wenda gera kuri icyo kitekerezo musabye ko nagira icyo mvugaho ubundi busanzwe mu kanya n'endimo kubivuga ntabwo ari urwenye n'ukuri nuko mu byukuri hari ubuyobozi busanzwe bita temporaire hakaba n'ubuyobozi bwerekeranye n'imyemerere bita spirituelle ariko abo bombi izo nzego zombi zihurira kuri nde zihurira ku muturage wa muturage na mbere yuko mu byukuri agera aho nzima agomba no kugira ubuzima bumeze neza nuvuga ngo ikita rusange muri nindi ni wa muturage bivuga ngo rero amatorero abo bashinzwe imyemerere n'ubuyobozi busanzwe kuba bukorana nta gitangaza kirimo ahubwo ni nako bigomba kugenda gusa hari igihe ibyo twavugaga byo gukorera mu kwaha ubundi busanzwe ntabwo ari bibi ariko ikibazo nuko cyagiye kigaragara cyane ni ugukorera mu kwaha urimo gukurikirana inyungu zawe ikibazo cyagiye kiba nuko ari izo za kiliziya ari ayo matorero buri wese yagira ngo abone ukuntu yagira icyo nakwita mu cyongereza power njyewe gukorana n'ubuyobozi busanzwe kugira ngo buzajye bundengera bumpe n'ibirenze ahubwo n'ibyo njyewe ngenewe nicyo kibazo rero naho busanzwe kubera ko bose bahuriye kuri uriya muturage buri wese ashobora kugira icyo amuha kandi kikamwubaka gukorana ntacyo bitwaye iyo rero bwa buyobozi busanzwe bukora neza bukagira nabo bafatanyabikorwa ku buryo bwose birafasha noneho wa muturage nawe agenda yuzuye koko mu byukuri akuzura ku byerekeranye n'iby'imibereho ariko noneho no mu byerekeranye n'imitekerereze na bimwe byerekeranye na roho nabyo bikajya imbere iyo rero witegereje muri iki gihe nuko iyo mikoranire imeze neza nubwo hagiye hagenda habaho guseta ibirenge koko urumva kugira ngo abantu bagurute mwebwe rwose nta kintu mwagezeho mu myaka 90 kugira ngo umuntu atavuga ngo yego ntacyo koko twagezeho ntabwo ushobora guhita biza ariko buhoro buhoro
uko abantu bagiye abo bose bashinzwe izo nzego iyo miryango bagiye basubiza agatima impembero bagiye babona ko koko mu by'ukuri aho ngaho koko harimo rajyana u Rwanda ku majyambere yuzuye adaheza afite ibyo bice byose. Nanone ikindi navugaga nuko navuga nuko kugira ngo abantu binjire muri ayo matorero ari n'abantu basobanukiwe. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo nasomye Bibiliya, ahubwo mfite n'ubundi bumenyi buhagije bwatuma koko njya gufasha wa wundi. Mu gihe Jenoside kirangira abantu twari turi kumwe rimwe narabwiye ntigiye mu misa. Ateko se Philippe ubugiye koko mu misa n'ibintu byabereye mu kiliziya. Ndabarega ntabwo mbyabiye bate. N'uruhara abapadiri bageze ntarega ibyo ntabwo mbyabiye. Ibyo byose padiri nawe ni umuntu usobanukiwe. Uwo twakwita intellectuel mu gifaransa. Ibyo ari bwigishe ibyo byose sindi ubure nanjye nakura mu kinyubaka. Iyo rero ari umuntu nawe w'umwintellectuel usobanukiwe nabyo usanga hari aho bigana. Imiryango rero myinshi ishingiye ku myemerere ifite ingamba zitandukanye zo kugira ngo abanyarwanda biyunge. Ni byiza kuko nta nabandi bantu bagira uruhare rukomeye kurusha babandi bashinzwe kuvuga koko inkuru nziza no gukwirakwiza urukundo. Gusa rimwe na rimwe hari byo ubona abantu bakuriye kugenda bitondera bakabikurikirana neza. Kuvuga ngo igice cy'abacitse ku icumu cyahuye n'abavuye muri gereza cyangwa imiryango yabo barahoberanye, hari igihe usanga rimwe na rimwe byenda kuba nk'ikinamico cyangwa n'amafoto gusa. Ukibaza utari ko buriya koko biriya bintu byaherekejwe bite. Ibyo bindi nibyo nibaza kubera ko atari njye ubikoramo, ariko hari aho ureba ugasanga icya mbere niba nari nigishije umuntu nkamubwira nti uriya ni umuntu nkawe agomba kubaho akwiriye gukundwa na ukamukunda. Hari igihe rero usanga hariho byo ntakurikiye neza ariko abavuga bati bariya ari amafoto ari amashusho bagiye koherereza umuterankunga amafaranga ze, niyo mpamvu ubona n'ingoma zavuzwe babyinnye bagize bate. Ariko hari igihe usanga kuko Jenoside ni ikintu gikomeye cyane, twakwishimira intambwe abantu bagenda batera no kugaragaza ko umuntu akwiriye guhabwa uburenganzira bwe. Kwigisha kuri Jenoside ku bice byose bitandukanye ni ibintu bitoroshye. Hari igihe njya nibaza nkavuga nti buriya umwana wiga muri mu kiburamwaka wiga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kujya kumwigisha ibya Jenoside ni ibintu bitoroshye, kuko bishobora guhitamo imutera shock agasubira inyuma kandi wibwiraga kujya kumujyana imbere. Ariko tuzi ko hari amasomo yitwa horijo emohare ziko bayita uwahera aho ngaho agahera nk'uko itegeko rya gatanu ntuzice ukagenda utanga ingero zigiye zimworohereje. Rero aho ngaho niho abantu bakwiriye kugenda bagenda buhoro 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 buhoro. Ibyo ngibyo wenda ntazi neza Pastor Afrodis wenda aza kugira icyo avugaho. Hari igihe rwose ubereye ukavuga utari ko se ko ndeba byenda kuba nk'ikinamico n'amahamba mwuka byaramwe barimo bimeze biti. Aho hantu rero naho kwitondera neza abantu bakareba neza. Ikindi ngira ngo nshime nuko inzego zose zaba ari zerekeranye zishinzwe n'imyemerere cyangwa se inzego zisanzwe zitabire kwibuka pe ibyo biganiro. Ariko hari n'ibintu binagaragara bifatika ugasanga nko ku rusengero runaka, ugasanga ku buyobozi runaka, aha hose muri ibi bigo biri muri Nyarugenge ugasanga hari ahantu ubwo buyobozi b'ubu ngubu kuri banki, ku kigo cy'amashuri, kuri paruwasi banditse nibura amazina y'abaguye aho ngaho. Ni ikimenyetso kigaragara gifatika buri wese yanyuraho akakinyuraho buri munsi akazirikana ataba naba Nyarwanda bishwe bazize uko bavutse. Icyo nacyo ni cyiza, nacyo umuntu akwiriye kugishima. Noneho mu byerekeranye n'ubwo bwiyunge tukabijyana neza tutanakomeretsa nanone, kuko twifuza ko ibintu bya burya muzi ku iterambere ryacu ririhuta. Ariko burya hari ibitihuta kimwe cyane cyane bya bindi twavugaga byo mu mutima, Pasteur yabivuze neza bimwe tutareba.
ese buriya muntu yakoze akamuramutsa tuzi mu mutima we aho ameze hameze hata aho ro burya ni byiza guko ni nabyo biduhide uterambere rindi ariko noneho tukagira n'uburyo tubijyana neza twitonze tutazasasira ngo murenzaho wira ibijumba ariko urugwiri rushora guhitana none ro gutangaza ko kanya abangaho niho nagira ngo nsoreze urakoze cyane ngo mu kanya gato pastor araza kugira icyo yakongerera ko tunarangira dusati musozo araza gufata iminota 2 na docteur Bernard namwe muze gufata iminota 2 hanyuma dusoza icyo nagaruka nkuko mubivuze byo hari ibintu bamugana usanga nyine iterambere shobora kuba twihutisha iterambere mu kubaka imihanda n'ikereko hari n'ahantu ugomba kugenda gahoro gahoro nyine kugira ngo wa mugenda atabaho buryo shobora ko ubu byakomeritse ahubwo ugasanga wa mugenda kugira ngo by'imbere bigiye gusubira inyuma kuko izira byo iracyari ndende kuko ndibuka hari kiriziya imwe yamaze nyuma Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda nk'imyaka igera muri 35 idasengerwamo bazi mu iseminari nkuru ya Nyakibanda ari paruwasi yari bita Nyumba ariko ndabyibuka hari shitingi ukomere hari hantu hari etaje umuzungu witwa Rondi naho abagana iki gutyo umupadiri ariko aho bitaga mu bakatejiste ariko hajya amatu uburemere bubaye bwinshi ishobora kuzariduka bakashitingi imyaka umwaka 2-3 n'abantu bashitsengera muri shitingi ariko na kiriziya aho bayigangahuriye musenyera yigangahuriye abantu batinya kuyisubiramo kuko yicayemo abantu cyane ndabyibuka rigizwe yajyaga kuvuga ati no ntabwo nshobora kwinjiramo no mu kiriziya ukemera ukajya muri shitingi kandi misa atari hibere bayimuriye mu kiriziya ariko byaraje nyine biraza mpa kubuneho bwo gusengeramo rwose urumva ko nagira nangije ibanye uburyo inzira ibikiri ndende kubyakira kumva ko niyo mpamvu rero hari n'urugero mutanze rwiza numva rugomba no gukurikiza nda agomba no guheraho mu mwanya agiye kubona pastor Aphrodis mugani hari kusengera ahubwo ngo banze n'ahakeye aho ugenda ugasanga hari urutonde rw'abazi Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ubikundi ikigo cy'ugasanga ngira ngo ni hakeye ngira ngo cyaba ikindi kimenyetso cyiza kigaragaza agaciro ndetse no gukomeza guha umwanya no kwibuka birumvikana turushaho no kugenda twiyubaka ubwo pasiteri mwafata iminota nk'ibiri mukagira n'ubutumwa muha abadukurikiye tugenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu murakoze cyane ku bijyanye n'ahantu hagiye haranga cyangwa se handitse amazina y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi ku nsengero icyo ni igikorwa mu by'ukuri kigomba kuganirwaho na CNRG kuko buriya kiriya gikorwa kiganirwaho na CNRG ndetse na Ibuka haba mu mirenge mu turere kugira ngo bishobore kunozwa kubera ko nanone buri muntu wese abyutse agashyira ku rusengero ugasanga ni bimwe Dr. yavuga ko agomba kuba imikoranire ndetse n'uburyo bw'ubuhanga bwo gukora ikintu gishobora kugira icyo kimarira sosiyete nyarwanda niyo mpamvu rero wenda ubona intambwe yatangiye guterwa ahantu hagiye hatandukanye ni hari aba henshi kuko muri Nyarugenge ku matorero cyangwa se ku miryango ishingiye ku myemerere ariko nabyo biba biri mu bitekerezwa cyangwa se mu birimo biganirwaho ese byakorwa gute ese byagenda gute icya kabiri nuko intambwe y'ubumwe n'ubwiyunge irakomeje ni urugendo mu by'ukuri ntabwo ari ikintu nk'uko Dr. bivuze uvuga ngo kirarangiye ni urugendo ariko rukeneye abigisha nk'uko natangiye mbivuga bafite ukuri muri bo hanyuma kandi ibyo bavuga bikagendana n'ibyo bakora ariko bafite n'ubunararibonye mu ijambo ry'Imana mu gusobanukirwa ijambo ry'Imana kurihuza n'ibihe tugiye turimo usanga rimwe na rimwe dusa naho twageze mu ijuru kandi tukiri mu isi ugasanga turavuga iby'ijuru cyane gusa ariko tukibagirwa ko tugituye mu isi kandi hano mu isi Bibiliya iravuga ngo tukiri mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara ubwo rero byumvikana ko hari intambara tugomba kurwana tukiri mu isi kugira ngo dushobore guhuza ibyo bice byombi igice cy'umubiri n'igice cy'umwuka igice cy'umubiri igihe cyose kiba kidashaka kumva ukuri kidashaka guhinduka ariko igice cy'umwuka igihe cyose kiba kidusaba kugira ngo dushake uko twahinduka nkaba numva rero
mu rugendo rwo umwe n'ubwiyunge nibyo kuko ntabwo ari ikintu kirangiye ni urugendo rugikomeje nk'icyo gikorwa nababwiraga kijyanye na gahunda yo gusaba imbabazi kubakoze genocide yakorewe abatutsi muri 1994 kiri gutegurwa muri Nyarugenge nagira ngo ubu ngo bahari ashobora kuba amaze kuba nk'amezi ashobora kuba agiye kuba amezi 5 cyangwa se 6 nta naho turagera hakiri kwandika inzandiko hari kiri guhuza abantu ndabori ntambwe ya mbere niyo kuvuga ngo jyewe ndumva mbikwiye ku mutima nkeneye gusaba imbabazi hagomba rero kubaho urugendo rwo kumenyesha umuntu arasaba imbabazi abikwiye ku mutima cyangwa ni ukugira ngo arebe niba ari ukugira ngo mu by'ukuri asohoke hariya muri gereza icyo ni ikintu rwose kiri kwitabwaho no kurebwaho neza hanyuma ku butumwa wenda natanga uyu munsi mbere ya byose ndabanza kwihanganisha no gukomeza abarokotse genocide yakorewe abatutsi ni bahumure kuko rya jambo twasomye muri Yesaya 35:10 bibiliya yatubwiye ngo tuzasebukana ibyishimo turimo tugaruka i Siyoni kandi ngo nta mubabaro uzongera kubaho niyo wabaho uzaduhunga kubera ko dushyize hamwe dufite ubumwe icyo ngicyo rero uwo mubabaro ibyo byakatuzaniye mubabaro ibyo byakatuzaniye ibibazo cyangwa se kongera kuzana amacakubiri mu Banyarwanda icyo twese twiteguye kukirwanya rwose ni umugozi umwe turi gusenyeraho wo kurwanya ikintu cyatuma Abanyarwanda bashobora kongera gusubira nabo ari nayo mpamvu muri iki gihe cyo kwibuka bavuze ngo twibuke kandi twiyubaka ariko kandi turwanya n'ingengabitekerezo ya genocide ubwo rero twese ni uruhare rwacu nasabaga abayobozi b'amadini b'imiryango ishingiye ku myemerere abakirisitu abayisilamu abizera bo mu miryango ishingiye ku myemerere batandukanye kugira ngo dufatanye mu guhashya ikintu icyo ari cyo cyose cyakongera kugarura amacakubiri cyangwa se cyakongera kuzana cyangwa se kurema ingengabitekerezo mu mitima y'abantu kandi twizeye ko Imana kuko ariyo ikunze u Rwanda igakunda abayobozi b'igihugu izakomeza kudufasha ndetse no kuturwanirira murakoze murakoze cyane pasteri reka none tujye kwa docteur docteur Philibert namwe mufata umwanya muto iminota nk'ibiri hanyuma mugire n'ubutumwa mugeza ku bari badukurikiye nkurikije isesengura ry'amateka nk'uko nabivuze ikibazo cyabaye kinini mu byerekeranye n'imiryango ishinzwe imyemerere y'amatorero cyangwa se kiliziya no kugira ngo ujyane bwa butumwa bwiza ari kugenda unashaka no kuvugira urwego guhagarariye rukomere icyo gihe rero iyo ugiye ukurikiriza inyungu zawe ni nabwo ushora kunyura muri shortcut twavuze ko gukorana n'inzego za leta nta kibazo ahubwo gukorera ku mugaragaro nibyo byiza ari nabyo ubu ngubu birimo kugenda bishishikarizwa na kiriya gihe babaga bakorana ari ugasanga kubera ko bakurura izo nyungu zo kugira ngo biyubake ugasanga bisa nk'aho baca ku ruhande ari shortcut muzi mu byerekeranye na za kiriziya ibyo bita eminence grise ukabona ikintu gikorwa ari utazi aho cyageze gute cyakorewe ubu rero kuba bakorera ahagaragara ni ibintu byiza icyo rero nanone gikwiriye ko gukorera ahagaragara no kumva ko inyungu koko ari ruya muturage aho kugira ngo ukore rwa rwego urimo kugira ngo rwiyubake kuko iyo bigenze gutyo ugenda ukora amakosa ukagenda ugira ubwoba ko za nyungu ugiye gushaka ukurura utari buzibone hariho haza za yerero ya makosa n'ubwoba bwo kutari buze kubibona ugasanga hari umuntu ushobora kubigwamo ari ku giti cye cyangwa se ugasanga n'igice cy'abaturage kirahaguye ibyo sinakwirwa mbitinda nko muri 59 wasanga ari ikibazo cyo kuvuga ngo ese iyo nari nifata ubutegetsi abakomuniste ntibazaza ugasanga niho badutwaye cyo sinaniko nyitinda aho ro gukorera ahagaragara ni ikintu koko gikwiriye gukomeza koko kigashyirwa imbere buri wese akabona inyungu ze ariko koko yazihawe ku buryo bugaragara yanyuze hariye icyo navuga rero ko ari nk'inkunga yerekeranye no gusesengura amateka ku byerekeranye noneho no kubaka umunyarwanda mu by'ukuri nta wundi muntu ugerageje mu gifaransa tuvuga ngo tisi sosiyali imibereho imitima yarashengaguritse nta bandi bantu badufasha ku buryo bukomeye atari abashinzwe koko mu by'ukuri isana mitima iyo sana mitima rero naryo turarikeneye
turarikeneye cyane ariho ko bagende koko nkuko leta ivuga uti nge ndashaka inyungu z'urya muturage nabyo bigaragare n'ibindi bazabihabwa kuko nubundi babifitiye uburenganzira ataro kujya kunyura muri shortcut kugera ngo rero nsoze ndagira ngo mbanze nshimire akarere ka Nyarugenge katekereje ku iki kiganiro cyaba kikaba ku buryo bugaragara ndetse mbonereho no kugira ngo dushimire na televiziyo BTN nayo yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire ku kintu kuko gikomeye kuko abantu barimo bariyubaka biragaragara ariko umutima ntabwo tuharebe n'ahantu rero hakomeye cyane n'ahantu tugomba kwibandaho ntabwo uvuga ngo nashyizeho amashuri nashyizeho imihanda ariko ba bandi bo mu mutima wabo kuko ntabwo bakure kugira ngo tubafashe kwisura mu mutima hari abacitse ku icumu hari abagize uruhare muri genocide abantu nibisure mu mutima wabo hari umuntu wavuze ngo muzi ko bajya bavuga ngo uyu muntu yatembereye ngo abari umuntu ufunguye uzi ushobora kujya muri Amerika ukajya i Burayi ukajya hehe ariko wakwitegereza ugasanga ntabwo wigeze usura umutima wawe ngo rebe mu nguni zose aho rero burya namwe mufite technique zo kugira ngo mukoreshe umuntu yiswere mu mutima we koko mu byukuri aha rero nagira ngo bashimire kandi nanone nsoze nihanganisha abacitse ku icumu kuko iki ni igihe gikomeye cyane ubwo ntabwo bisaba ibyo byose biri mu mutima biri mu mutwe biri hose ahantu hose inzozi zo muri amatariki tugezemo usanga arizo zibarimo ariko ijambo inzego zose z'ubuyobozi zibabwira duhereye ku rwego rukuru ubuyobozi rwacu rukuru rwose gukoresha uko rushoboye kugira ngo noneho abantu basenyere umugozi umwe ubake u Rwanda rwacu noneho bikagera no kuri izi nzego zerekeranye n'amatorero za Kiliziya kugira ngo bafashe buri wese azamuke noneho nk'umunyarwanda murakoze cyane dogiteri reka dusoza twongere dufate umunota umwe pasiteri yatangiye turagiza imana kugira ngo zigonda zigende neza ndetse n'ubutumwa bugere ku badukurikiye turizera ko zahageze neza bongere dushimirira imana yadufashije muri uno mwanya kadusenge turagushimye mwami imana yacu turaguhimbaje imana ishobora byose tugushimiye ko wagize neza tugushimiye ko wabanye natwe muri iki kiganiro turagushima kubw'abayobozi watanze bashobora gutekereza uburyo ki bwo gufasha imitima ibabaye ifite agahinda kugaruka ku mateka kugaruka ku byababayeho kugira ngo uyu munsi wa none bahumurizwe no kumva ko bafite icyizere cyo kuba Imana ishobora byose iri mu ruhande rwabo turagushimye rero bwo gutanga abayobozi beza turagushimye kubwira radio na ni televiziyo yatwakiriye kugira ngo dushobore guhumuriza ndetse kuganira n'abafite imitima ibabaye muri uyu mwanya afite agahinda barimo bibuka urugendo rero bakoze ababuze ababo mana turagushima ko uyu mwanya wa none ari wo humuriza imitima y'abana bawe kandi ni wowe ujya womora ugakomora inguma zose kugira ngo imitima y'abantu yongere kugubwa neza turagushimye rero bana na buri muntu wese dusengeye abari mu ngo mana barimo bibuka ndetse basubira inyuma wenda bakaba bari gutekereza ku rugendo banyuzemo akagabahuye nako ariko ijambo ryawe ryatubwiye ko ari wozana ibyishimo mu mitima y'abana bawe kandi ni wowe wenyine wongera kugaragaza isezerano ry'uko wabarukoye kandi uzakongera no kubarukura no gukomeza kubarukora kandi komeza kurinda igihugu cyacu turinde n'iyi ndwara ya coronavirus mana turagushimira ko komeje kuturinda no kudushoboza ndetse no gushoboza abayobozi b'igihugu gufata ingamba no kudushakira umurongo wo kwirinda ndetse n'icyafasha abanyarwanda mu ngaruka izo arizo zose ubaho umugisha rero kandi ubashoboza kandi reka muri iki gihe cyose twese dukomeze tugubwe neza twihangana dukomezanya kandi duhumurizanya mu izina ryawe Yesu Kristo nsabye nizeye amen. Okay, rakoze cyane pasteri ni umuyobozi wungirije umuyobozi mukuru wungirije imiryango ishingiye ku myemerere mu karere ka Nyarugenge ni pasteri Aphrodis mwakoze cyane ku ijambo rikomeye cyane ritanga ihumure riduha icyizere ritwubaka ndetse aho mwatugaragarije uruhare rw'ama
torero rw'amadini n'imiryango birumvikana muhagarare muri rusange mu buryo dugomba kurushaho kwibuka twiyubaka ndetse no guharanira kuteza imbere ubumwe bw'abanyarwanda tukumva ko turi umwe twirinda icyaducamo amacakuri cyangwa se icyadusubiza inyuma cyose mwakoze cyane reka kandi dushimire Dr. Philibert ni umushakashatsi kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda akaba nandika ibitabo bitandukanye kujyanye n'amateka ni inzobere birumvikana n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda namwe mwakoze cyane turabashimiye ni nako rero dushimiye umuyobozi nshingo bikorwa wa karere ka Nyarugenge twatangiranye muri iki kiganiro ubwo namwe mwese mwari mudukurikiye ndabashimiye aho muri ngo zanyu mukomeje kugenda mudukurikira mwumva ubutumwa n'ubuhamya butandukanye ndetse n'amateka nk'aya mwumvise ya Nyarugenge twizera ko akomeza kugenda atwubaka kandi akaduha akatubera inzira nziza y'ejo heza hazaza ikindi nuko nkomeza kubihanganisha aho muri hose twibuke twiyubaka turi kumwe n'ubuyobozi bwiza byose nta cyatuma tutabigeraho ndako nshimiye kandi Jeff Niyonzima ni warumfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho abagereho ameze neza gi rero ndi Celestin Habirusha maboko mbifurije gukomeza kugira ibyiza ariko no kubihanganisha